So, kurambarira hanze. I'm going to go to the house. Come on, baby.
Yambara kangwere kane kuremo n'ingere wasaga bagiye no kuza. Serivisi ya hano kwitakihuta byagenze gute muzahindure kasi tomakeya kurambarira hanze urambanira hanze ari kwiton wese ndaka buhamba koreshe wazitafite hafa tumba kaguke umbwire umbwire bice nago gukwaruka wange wahagiye urumva none reka nkubwire umva nkubwire wagisaza urambwire bice kaguwange nazo ndayikodesha urumva Nene nene amunisha matishura ariko cisha mate ako nicisha mate bikira nuzi ntuzi ko ndumukozi w'Imana umvase nene nina narinzi mbona gafi nusha uri mukozi w'iki nene kare batuye narinzi mbona gafashe ku matu nane abatu yanago wayasa nye sikaba kandi nicura eh nicura ha ago nicura cyangwa sigira telefone ah atonde Haru kwaga hayo waje kwigisha. Oya nene sa. Yari yabuzitike. Ndana wagisaka. Ari kwitonde. Ubundo kwa mwakunumvishije mike ntaze kintu numvishije. Oya kunye tonda nako ngiye ariko bafata. Umusha ndaryo kese. Nyine mbabarira. Nyine telefone. Cisha make yari. Ejo bundi ni bongera gutura nzagazana. Nzagazana. Nabange bazatonye batu. Ejo sinzi dufite amateraniro. Ntabwo tubyutse. Ishira amafaranga yanjye twavukanye. Urumva? Ari kwa itonde. Nacho munda katuru kamwe hundi wavuga ngo havuye me niko shoboye hafe nine reba ntaki yebe reka nikoremo ese nture yebe reka ni reba ni telefone yonyine nzikara eh se na telefone nta kindi kintu mpe reka ndeko kakasha eh iji niyo nkorera ka humuri magwe ba kora muri yo imashina ka haza telefone yanje haza telefone yanje ndabizi ni hinda ya mucungiraka ahubwo ndaza You must quit. Pasiteri. I got a quantum idea.